Yes, ashimwe cyane bene data. Mbanje kubasuhuza aho muri mwese mbifuriza amahoro y'Imana. Aho muri cyane muri ibi bihe bikomeye. Mbasaba kuguma kwizera Imana kuko niyo ishobora byose. Nyemerera muri aka kanya gatoya tuganira ijambo ry'Imana. Twumve icyo umwuka tubwira, reka dusome mu gitabo cy'Abaroma ibice 10 umurongo wa 10 kugeza ku murongo wa 11 twumve umwuka aravuga iki. Umurongo wa 10 uravuga ngo kuko umutima ari wo umuntu yizeza akabarwa gukiranuka kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Kuko ibyanditswe bivuga bitse umwizera wese ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Ngo umutima ni wo umuntu yizeze maze akanwa nako kakatwa. Ngo kandi ku murongo wa 11 ngo umwizera wese ntazigera akorwa n'isoni. Haba ari ijambo ritwandikiwe gusa, ahubwo n'abasogokuruza bose babayeho batubanjirije nabo batuye muri iri jambo. Bibiliya itubwira abakozi b'Imana benshi cyane, reka tuvuge ku rugendo rw'Abayisiraeli, nibo bahuye n'intambara nyinshi cyane zikomeye, imyaka 400 y'umubabaro. Yari igihe bwari ubuzima bukomeye cyane, burimo jenoside, burimo ububata, burimo gukubitwa, ariko abizeraga Imana bose Bibiliya itubwira yuko Imana yabarwaniraga, Imana yabaneshereza. Haleluya. Hari icyago cy'urupfu kigeze gutambuka mu giputa abayisiraeli barimo, kuko abayisiraeli bari barizeye Imana, bari barahaye Imana ubugingo ubuzima bwabo, kandi bagahora mu buzima bwabo bahora bashaka kumva icyo Imana ibabwira. Imana ibabwira uko babigenza, marayika w'urupfu arazahitana benshi, abana b'imfura bose barapfa, ndetse amaze abayisiraeli bo nta n'umwe wigeze utakaza umwana wabo n'umwe. Bene data, mu rugendo rw'abayisiraeli hari intambara nyinshi cyane Imana yagiye ibarwanira. Hari amazi yagiye ibaha avuye mu bitare, hari ibyo kurya yagiye ibamanura ibivanye mu ijuru, hari inzira yagiye ibacira aho zitari ziri hagati mu nyanja Imana ikabishira gusa. Ariko ibyo byose byakomokaga mu kwizera. Ukwizera ni ijambo umuntu wizera ntago aba afite ubwoba. Iyo wizera ntago wizera ibyuzi, wizera yuko Imana ishoboye gusa, habe nubwo utabubona igisubizo, habe nubwo utabusobanukirwa uko biragenda, ariko ukizera yuko Imana ishobora gusa. Niyo mpamvu muri iki gihe gikomeye umuntu wese atazi iherezo ry'uko ibintu bizaba bimeze ejo, umuntu wese atagifite ibyiringiro byo kubaho, ariko ndagusaba ngo ongera ukwizera kwawe gusa. Ukwizera niko konyine gushobora kugukiza. Weho niba uri ubwoko bw'Imana, weho niba uri umuntu wizera Imana, weho niba uri umwana w'Imana, kuma wizere muri ibi bihe bikomeye, kuko ukwizera kwawe niko kuraza kugukiza. Reka twongere duhumve ijambo riri muri Zaburi ibice 91 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 12. Ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose, azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira, kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'ubugoyi. Nta mugiga irimbura azakubundikira amoya ye, kandi uzajya uhugira munsi y'amababa ye. Umurava we n'ingabo y'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cyo cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa
cyangwa mugiga igenda mu mwijima cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'igihugu yihangu abantu igihumbi bazagwa iruhande rwawe abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe ariko ntibizakugeraho uzabirebesha amaso yawe gusa ubone ibihembo by'abanyabyaha kuko ari wowe buhungiro bwanjye uwiteka wagize isumba byose ubuturo nuko nta kibi kizakuzaho kandi ntago kizagera ihema ryawe ntago kizegera ihema ryawe kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakubundikire mu nzira zawe zose bazakuramira mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge kubuye haleluya yesu ashimwe cyane bene data aya ni amagambo uwiteka atubwira usomye muri ruka ijambo ry'imana riravuga ngo abayiringira uwiteka ngo bameze nk'igiti giteye ku mugezi ibindi biti byose mu gihe cy'izuba biruma ngo ariko icyo giti cyo kiba gishoye imizi mu mazi haleluya ndashaka kukubwira yuko uri umuntu udasanzwe weho wiringiye uwiteka erega ikinani umwana w'umuntu ntabwo kinanira imana imana yacu yitwa isumba byose niyo kwiringirwa ni imana ishobora byose ni imana ikora ibyo umuntu atakora ni imana ngo aho imbaraga z'umwana w'umuntu zirangiriye niho imbaraga z'imana zitangiriye iryo ni ibanga ryo gukomera kwacu gukomera kwacu kuri mu byiringiro dushira ku mana wihagarika umutima kuko imana yawe irakuzi kandi irakurinda izakurinda amava n'amajya shira ibyiringiro byawe ku mana kuko ubwoba ni opoziti yo kwizera imana yacu nta na rimwe yabikoreye ba sogokuruza abatubanjirije bahuye n'intambara zikomeye cyane haba mu gihe cya Nowa hari abakize umwuzure wuzuye isi haba mu gihe cya Loti hari abakize umuriro wa Sodomo na Gomora natwe mu gihe cyacu imana yacu iratuzi kandi iradukunda imana ntiyibagirwa abayo izere gusa kandi wiringire imana gumusenge ku manywa mu gitondo na nijoro wiragize imana imana yacu irakomeye imana yacu iratabara imana yacu ishobora byose imana yacu ifite ububasha ndetse n'indwara irabishoboye ni imana ikomeye ni imana ishobora byose nyemerera muri aka kanya aho uri ugume wizere gusa mboneho umwanya wo gukomeza abamaze kugera abari mu kaga hari abashobora kuba bagezweho n'aya makuba ya COVID-19 iki cyorezo kiri kubunga hirya no hino ku isi bene data ijambo ry'imana riravuga ngo uzacya mu mazi ngo uzacya mu muriro ngo ariko ntabwo uzagutwika ngo uzacya mu mazi asuma ngo ariko ntabwo azaguhita ibyo bisobanura iki basogokuruza abatubanjirije urebye ba Pawulo hari aho bageraga mu nzira ye z'ubutumwa bakamubwira amakuba araza guhura nawe hari aho Pawulo yigeze kugera agiye kuvuga ubutumwa ngo maze inzoka y'impiri imurya ku rutoki ngo abantu bategereza ko azapfa kuko bari bazi yuko uwariwe n'iyo nzoka ubumara bugomba kumuhitana ariko ntacyo yabaye bene data ndashaka kukubwira ngo imana yacu ni imana ikomeye Meshaki, Shadraki na Abedinego bakandagiye mu muriro hagati ariko igitangaza ni uko umuriro bawugezemo kandi bawuvamo izere imana gusa habe nubwo iyi ndwara cyangwa se iki cyorezo gishobora kuba cyafashe ku mubiri wawe ntikizaguhitana kuko umuganga w'abaganga umuremyi wawe umwami n'umukiza wawe imana iracyagufiteho umugambi izere gusa
Guma wiringira Imana wicika intege. Guma wiringira Imana ni Imana yo kwizerwa, ni Imana ishobora byose, ni Imana yo kwiringirwa, ni Imana iriho. Ngo abamarayika bayo bahora ngo izohereza abamarayika bayo kugira ngo baze kukurinda. Ndashaka kukubwira ngo urukingo rukomeye nta rukingo ruruta isengesho, nta rukingo ruruta kwizera. Fata kwizera kwawe ugushire ku Mana, wihagarika umutima, kuko Satani aca mu bwoba. Ubwoba busobanura guta kwizera. Yesu bitangaza byose yakoraga yabwiraga abo yakoreye ibitangaza ngo genda, ukwizera kwawe kuragukijije. Tangira wature amagambo y'ubutwari, tangira awature amagambo yo kwizera. Mose amaze, reka dusome mu kuva ibice 13 umurongo wa 14. Ukuva eka dusome igice cya 14. Guhera ku murongo wa 10. Farao abatuze Abisirayeli bubura amaso, babona Abanyegiputa bahuruye inyuma yabo, baratinya cyane. Abisirayeli batakira Uwiteka. Umva, bamaze kubona ingabo za Farao baratinya, ariko ubwoba bwabo ngo bahita batakira Uwiteka. Igihe cy'ubwoba utakira Uwiteka, urasenga. Babaza Mose bati, namva zari ziri Egiputa kutuzana ngo dupfire mu butayu? Ni iki cyatumye utugirira utyo, kudukura muri Egiputa? Ese ibyo twakubwiraga muri Egiputa tuti tureke dukorere Abanyegiputa, kuko ikiruta ari uko dukorera Abanyegiputa biruta ko dupfira mu butayu? Umva igisubizo cy'umugaragu w'Imana Mose. Mose asubiza abantu ati, mwitinya, mwihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubagwanire nawe namwe muceceke. Uwiteka abaza Mose ati, ni iki gitumye unakira? Nawe umanike inkoni yawe, urambure ukuboko hejuru y'inyanja uyigabanye, Abisirayeli bace mu nyanja hagati ngo nk'ubutaka. Nanjye ndananye nangira imitima y'Abanyegiputa bajyemo babakurikira, mbone kwihesha icyubahiro muri Farao no ku ngabo ze zose, no ku magare ye, no ku bahetswe n'amafarasi be. Haleluya. Hari amagambo Mose yabwiye Abayisraheli, yarababwiye ngo mwitinya. Mose yari yizeye imbaraga z'Imana, ntabwo yari azi uko biragenda. Yari azi inzira Imana iracishamo mu kuzana igisubizo, ariko icyo yari azi yuko Imana ye ishobora byose. Imana igiye gukora ibitangaza, nta
kuzana ntago yazanye undi muntu cyangwa se ikintu kiva mu ijuru ahubwo Imana yakoresheje ku byo Mose yari afite iramubwira ngo ufite iki Mose nta kindi yari afite usibye inkoni iyo nkoni niyo yakoresheje mu gukora ibitangaza birashoboka kuba coronavirus uyu munsi wa none isi yose imaze guhangayika yabuze imiti ariko umuti uzayivura umuti uzayihagarika ntago uzava mu ijuru ibyo twabuze si uko bidahari ahubwo nuko Uwiteka ataratwereka icyo gukora nuko tutemera ngo twubure amaso tubaze Uwiteka icyo dukora maze atubwire icyo dukora kuko we azi uko twabigenze haleluya ibyo tubona ko tudafite birahari ibisubizo twabuze birahari amahoro twabuze arahari ubuzima twabuze burahari ariko ikibazo nuko tubushakiraho butari witinya guma wiringira Uwiteka guma wizera Imana guma ukomere mu mwami umwami Yesu arakomeye Imana yacu ishobora byose nyemerera ahuri wizera Imana dusenge maze dutabaza Imana igume ibane natwe muri ibi bihe bikomeye idukize iki cyago mwami Imana ishobora byose mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo mana yagendanye na Mose uyu munsi ubwoko bwawe turi imbere yawe turagutsakambira ku manywa na nijoro tugusaba ngo dukize iki cyago tubizi neza tudashidikanya yuko ushobora byose tubizi neza yuko tudashidikanya yuko iki cyago wakidukiza tubizi neza yuko tudashidikanya yuko ufite umuti tubizi neza yuko tudashidikanya yuko ijambo ryawe rimwe gusa iki cyorezo cyakumvira kigahagarara tubizi neza yuko abarwayi bacu wabakiza tubizi neza byose turabizi turabyizeye Imana ariko turakwinginga ngo bibe koko ubishaka ndagutabaje ngutabare ibihugu byose biri mu buzima bukomeye senge abari mu kato senge abafungiranye mu nzu senge abarwayi bamerewe nabi senge abarwaza babo senge abantu bose barwaye indwara y'ubwoba ngo bakize ubahe kwize itorero ryawe rikomere itorero ryawe ryambara ibyiringiro Uwiteka tuzi neza ko rimwe uzongera kudusubiza amahoro isi ikaririmba ibitangaza wakoze tugakora ibiterane by'amashimwe kubwo ibitangaza n'amahoro zaba waduhaye Mana Uwiteka tuzagushima Mana urakoze mwami ibyiringiro byacu biri muri wowe nta bwoba dufite tuzi neza ko amahoro tuyakesha wowe ni mu izina rya Yesu sabye nizeye amen Imana ibagirire neza mugume mwiringira Imana mukomere muri iki gihe cyakato muri iki gihe muri kwererwa mu ngo zanyu wikumva amajwi yose ashaka kuguca intege witega amatwi buri muntu wiguma ushakisha weho icyo usabwa gukora ni ibintu bibiri icara usenge kandi wizere ubundi utegereze umukiza mera nk'abayisiraeli Imana igihe malaika w'urupfu yatambukaga yabwiye abayisiraeli ngo mwifungirane mu nzu ngo ariko mubage umwana w'intama mumushire ku muryango ubundi mufunge inzu muceceke ntago bigeze bajya mukurunguruka mu madirisha ngo barebe niba malaika w'urupfu aje gukomanga ku ngo zabo icyo bari bizeye ikimenyetso bahawe icyo bari bizeye ntago bigeze batinya ngo bahinde umushitsi ngo barapfa cyangwa ntibapfa ngo malaika aribesha keretse utashize w'ikimenyetso nawe rero niba uriho ikimenyetso cy'umwami Yesu niba uriho ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu izere Imana uryame usinzire kandi nibiba ngombwa yuko ibyo ari ryo ribigare ryawe urabugiye aheza mu ijuru uruhukane n'umwami wacu umukiza kuko wakoreye Imana kuko wamuhaye ubugingo bwawe Paulo yaravuze ngo kubwanjye gutaha ni inyungu ariko kubaho ni Kristo Imana ikugirire neza komero kandi ushikame hari igihe amahoro azagaruka wongere utembere hari igihe amahoro azahagaruka twongere duhure mu rusengero
turamye hamwe dusimbuke tutange tuvuga amashimwe bibikomeye Imana yadukoreye hari igihe amahoro azagaruka twongere tubone inshuti n'abavandimwe duhoberane nabo dukunda hari igihe ariko ayo mahoro Imana yatweretse yuko ariyo yonyine ishobora byose ni Imana ishobora byose n'umwami w'abami n'umwami urwana urugamba adatsindwa ni Imana ishobora byose n'umwami ushobora byose ni Imana ikomeye ni Imana ikora iby'abami bandi batakora haleluya n'umwami horaho iteka ryose ni Imana yagakiza kacu niyo kwiringirwa urakoze Imana ibagire neza mbifurije amahoro y'Imana murakoze.